mfite imyaka 76 ni myinshi. navutse na gatandatu Yego. sigeze mu ishuri. Yego. Icyo ko navukiye mu nka koko. Ukaba wubaka. Nkubaka ibira by'inka. N'ubuzari mu cyo gishaje. Abantu nkumva dabaye ko ahantu hajya banseka. Yego. Icyo kora rwose nasho Imana nasenze Imana yo mu ijuru. Irashoboza. Kirapavunye murabireba. Yego. Iyo nka rero nayo na Perezida wa Repubulika. Indwanaho cyane iranzamura. Ikimaze cyambere nkisakaza inzu yanjye. Cya kabiri nkisha umwana ajya mu ishuri. Yego. Icya gatatu byari nyana ndayitura. Iya kane byari nyanya umuhungu wanjye amaze kumushingira na ironse inyana. Iyo n'ubu niyo mfite. Yego. Imibyare mfite ni iyi. Yego. Abona babonye inka Imana yagiriye ubuntu. Bayifata neza kuko kubona inka y'ungu utayifashe neza byakurushye. Yego. Kandi igira akamaro mbese. Ubu ni Perezida wa Repubulika Imana imumugisha gusa. Turamushimiye rwose Perezida wacu n'umubyeyi wacu. Ari umukene ariko yarazamutse. Yego. Amatara aboneka ibintu ni sawa cyane. N'ibitandukanye nzabibona. Yego. Murakoze. Hanyuma none Imana yagiye tuzamura. Rero Perezida duha inka tugenda tuyorora twakena twihangana kugeza nazo izi ngizi nyine zigenda zikomokaho. Yego. Rero none turashima Imana yuko izubakiye ibiraro. Yego. Zabaga mu Rwondo abantu nazo nanjye umvaga ndenda kanyishe mbese umva ndababaye cyane kuko nkunda inka cyane. Yego. Rero none ndashima Imana yuko zibonye ikiraro ariko ibitari byaboneka bizaboneka n'ibyagiye biboneka kubera Imana. Yes, ndemana nuko maze kumenyera guturuka muri Emma Hills TV. Ndagushuje wowe dukurikiye hano kuri Emma Hills TV, abantu mudukurikira muri hirya no hino ku isi, abantu baba muri Amerika, mu Burayi, mu Rwanda, hirya no hino ku isi. Turabasuje cyane, turabashimira kandi tuhatubona rwose ko mudukurikiye ibintu bikagenda neza. Uyu munsi rero tugeze kuri wa musaza udasanzwe uzi ibintu by'ubwubatsi nyamara ntabwo yagiye kubyiga mu ishuri. Rero nicyo gitangaje, amaze rero hano kuzuza ikiraro cyiza cyane. Tugiye kuganira na byinshi musobanukirwe. Reka none dufate umwanya ariko mzee mbere ko dukomeza ndagushuje cyane. Muraho cyane. Yego, iyi ni Emma Hills TV rero twagusuye. Reka tureke ubanze winjiza inka mu kiraro hanyuma noneho tuganire byinshi, utubwire ukuntu wabigenje, ese wubaka bigenze bite, turaza gusobanukirwa byinshi. Reka ngo umwanya ubanze winjiza inka yawe mu kiraro kimaze kurangira, nubwo hari uratubwira niba cyarangiye cyari bikibura. Hanyuma bigende neza. Rero reka nk'umwanya ubanze winjiza inka, ubundi biragenda neza, mudukurikire biraza kuba bimeze neza cyane. Agira aburetse nze mbanze ngeraho ngaho. Hano rwose ko ari ikiraro cyiza nk'uko murimo kubibona. Reka tujye hariya mubone neza inka zirimo kwinjira, ibintu bigende neza cyane. Ahantu heza cyane rwose. Yego da. Muze rero ikiraro kirimo kugaragara neza. Noneho muze ngaho rero nyara kugenda uzane nk'ubundi tujye twiganiraho gake. Yego. Urabona ko turi ikiraro kimeze neza, hasi kigaragara kimeneye beto cyangwa kirapavomye nta ribi. Reka rero muzehe abanje yinjiza inka yabundi tuganireho gakeya. Aha. Urabona ko ikiraro rwose kimeze neza. Tugiye rero kuganira byinshi musobanukirwe ibintu bigende neza, kandi mwibuke gukora subscribe. Abantu mutakoze subscribe mujye mutwereka urukundo, mukande kuri like, muduhe ibitekerezo, mutere comment, ibintu bigende neza cyane. Muzengo ino tuganireho gake ubundi duhite dukomeza akazi, ubundi nawe tukureke bikomereza akazi, ubundi bitararangira niba bihari birangire neza. Mzee none se tuganireho, urumva ufite akanya cyangwa urashaka kubanza ugasoza imirimo arimo gukora kuri kiraro? Twaganira. Yego. Muraho neza. Muraho neza. Mzee turakwakira rero, iyi channel yitwa Emma Hills TV. Tugenda dusura abantu bagiye batandukanye bitewe n'ibikorwa bakora, n'ibikorwa ndashyikirwa bagezeho. Rero birashimisha cyane rero twaje kumenya ko urimo urubaka ikiraro, ukaba ubikora igitangaje ngo utarabyize. Se wubaka ikiraro gute, bigenda bite? Umusaza mukuru nitwaze kuza Tanasi waciye mu Karangi. Yego. Mfite imyaka 76. Ni myinshi.
ariko ntawe nigeze niga cyuko navukiyemo nka koko. Uracyafite akabaraga kuri rwose. None mfite ikiraro zari zirimo cyari gishaje cyane ndakibereka. Yego. Ikiraro nicyo nubatse ntikiruzura murabibona. Ariko ndaza gusenga Imana nimpa amabati. Hanyuma n'ibindi byose Imana izabijyamo ibikora. Yego muzakivuga icyo kintu cy'amabati. Umuntu arebye iki kiraro ukuntu kimeze, ese cyararangiye, harabura ayo mabati, ese arahari, bimeze gute? Wani cyararangira gusa cyapavunye hasi, n'ibiti bimwe birashinze. Yego. Ariko by'amapape hejuru n'amakombo nuva mu bizi muri Abanyarwanda. Ariko nacyo nibyo ntafite. Ariko nzabibona. Yego. Kuko nsenga. Yego. Ubwo rero umuntu aramutse urebye iki kiganiro cyacu kumva uyu musaza hari uko wamushyikira cyangwa wamugira inama cyangwa wagira wenda umusada nawe wateraho nyine ikiraro kikarangira kimeze neza, kuko ngo harabura ibiti byo hejuru hamwe n'amabati. Ubwo birumvikana uzakenera umufundi cyangwa byose uzabyikorera? Nzabyikorera. Yego. Nimbibona ibyo umufundi uzabyikorera. Yego. Ubwo rero dukurikiye ukumva bigukoze ku mutima, uyu musaza utarigeze ajya mu ishuri ryo kwiga ibyo by'ubwubatsi nk'uko mubyumvishe, ariko akaba yarakoze ikiraro kimeze neza rwose. Ibi bintu ni sawa n'umwihariko. Nuko kuntu rero ubwo byifasha hano murabona inka zimeze neza. Ariko se muze watekereje kubaka iki kiraro gute? Byari byagenze gute kugira ngo uhitemo kuba ati reka ukiyubakiraho kuhita uvuga ngo wenda ushake nk'abafundi cyangwa wiyaranje mu bundi buryo? Nari mfite ikiraro cya kera, hanyuma mbonye gikuze kubera ko nzi ko kishingira, nkakubita imisumari nkatera imiti, ariko nta kibazo mfite cyabyo, ndabyikorera kandi nabonaga ziri habe ngira ngo zijye heza. Yego. Turaje tunyarukire twereke ukuntu aho hantu hanameze ubundi bigende neza. None muze buse wareka ukabanza hano ni ko ndabona hasa no ahantu utari wagafunga ikiraro kitararangira wenda gushyiramo ibiti, wabanza ugafungiriza inka, hanyuma noneho tukagenda ukatwereka ukuntu aho zari ziri hari hameze ukuntu hatari heza, ubundi bikagenda neza. Murakoze. Reka nyimitambiko ibintu ngiye gushyiramo. Yego. Kuko hanyuma tugiye berekeye abantu batagira ngo turimo turanababeshya. Nibyo kabisa. Ewe mpungu nagufashe ubundi turebe ukuntu mubitereho neza, ibintu biraba bimeze neza cyane. Nk'uko mubibona rwose musaza amenyereye kubyikorera, ni byiza cyane, biratangaje. Kanjye ahantu mubasha kubibona neza. Yego. Urabona ko rwose ukubita umusumari nk'abafundi bose nk'uko basanzwe bamenyera. Ariko ibintu bimaze igihe ubikora? Ibintu bimaze igihe ubikora byo kubaka? Nagiye mu by'inka. Ngeze mu by'inka rero. Ngeze mu by'inka nkunda kubikora ntya. Yego. Nkabyikorera gukora ku bushobozi bwanjye nkabitunganya. Ni byiza cyane, ubiringanize neza urebe ko utaza kwibeshya. Biratangaje kabisa. Inka zimeze neza rwose, zigiye ahantu heza. Ukabura birangije cyaracyari mu kindi kimwe. Ndafasha
zamura se yegereye hejuru na cyane ibyo ngibyo wenda nkaho izajya ipfumura izo none yazajya ipfumura iciye aho hagati aho se hasi cyane reba wasanga warushyizeho ubwo ariko ukazatambika wenda kandi inyuma hano se sanga burya nibyo musaza rwose arabizi kabisa arakomeye aracyafite imbaraga ku myaka 70 harya ngo ninga 6 yose namutse muri 46 abantu ba kera mpamukomeye barabirangije ubu none inka ntabwo apfa gusohoka ugenda ufunga yenda no hararuguru teramo naho umusumari birangire urabona ko rero bimeze neza rwose umusaza urabona ko agishoboye afite imbaraga ku myaka 76 yose uvuze ni 6 warya ntabwo biba byoroshye ariko urabona ko rwose uracyafitemo akabaraga uracyakomeye Seresa nugira yino gatoya ako ndareba ntacyo gende ibyo birabaye rero ndizera ko babibonye nyine wenda nk'abaga bapinga ngo wenda ngo ntabwo abishobora ndakeka basubijwe bamwana kandi yagiye bagesha nta kibazo muze twiganiro cyangwa ahandi hantu gitera ndumva wenda handi watwereka nakwanyuma nta kibazo ho waza kuba hakora yes muzereka rero tuganireho gake ubundi rite dusoza ikiganiro ubundi dukomeza akazi nawe tukureka gukomereza akazi n'imirimo naho wakigira hose nta kibazo rwose yego rero muzehe urabona ko iby'ingenzi bwo zamaze kuva ahantu habi nk'uko wabyifuzaga cyangwa wabishakaga ndagira ngo tuganireho gakeya nk'uko abakunzi ba Emahirisi TV barimo kubibona inka zigiye ahantu heza ugeranije naho zari ziri imbere tugiye kubereka mu kanya rero gira ikintu wabwira abakunzi ba Emahirisi TV muri tugenda utwereke aho zari ziri ukuntu hari hameze hari habi cyangwa hadasa neza ariko mbere ko gato twinjira aho ngaho uyu mukecuru muri kumwe se ni umufasha wawe cyangwa ni madamu wawe? Ni madamu wanjye. Yego. Mukecuru rero ni karibu nawe turakwakiriye kuri Emahirisi TV. Rero ibwira abantu badukurikiye ubundi duhite dukomeza muze atubwira akantu gatoya wenda kubijyanye n'abafite inka cyangwa ijambo yagenera abakunzi ba Emahirisi TV. Banza rero twibwire ubundi duhite tugaruka kuri muze atubwire icyo yumva yabwira abantu badukurikiye. Yewe rero nanjye mfite imyaka 60. Gerageza kuvugaho cyane ijwi kugira bazabashe kumva. 64.
ubwo rero mbese amazina yanjye nitwa Irananiye Amafaranga. Yego. Nkunda korora, nkunda amatungo cyane, nkunda inka pe. Yego. ubwo rero inka zabaye ahantu habi, ndi umunyamashimisho, ndasenga ndashima Imana yuko Imana yahaye umuzehe wanjye ubwenge, nuko nta mafaranga tuba dufite, ntidukorera amafaranga, ndetse dutungwa n'utwaka twihingiye. ubwo rero hanyuma none nkashimira n'Imana yuko umugabo wanjye azi gukora utu tuntu tukatwihangira, yatwihangiye, nanjye ndasenga. ibiti kubibona ni intambara, ni ukugura amasima, ni ukugura, ariko turashimira Imana yuko byose yagiye bidufashamo, kandi ntabwo dukora amafaranga n'Imana yonyine. Yego. rero ndashimira Imana cyane yuko zigeze muri iki kiraro, ubwo bajya kwereka ahantu zari ziri, turaje tujye rwose, ntakiri Uwiteka. none hari ibitari byuzura, ibiti bimwe ntibishinze, ibindi byari byajyaho amabati, yo kudutegereje ko Imana izajya ikidukorera. inka twayihawe n'Imana, ntidukore amafaranga. none Imana rero yitwiriye iki kiraro, ariko nticyari cyuzura, duhura gusenga kiko cyuzuye. Bizarangira ibyari bigoye ubwo zivuye hasi cyari kane, akajya yubaka inzu bene za zindi z'inyarwanda, agatera metero imwe ebyiri, agakora imijiri ngo tukayibamo n'ibirere n'ibiki, akavuga homa. ubwo rero uko yagiye arabimenyereye rero, n'ikiraro rero nacyo dore nacyo ukuntu agenda abikora. Yego. Ni uko kuntu mbega yize ibintu bijyanye no kubaka. yagiye kutuzu twa miviringo, byitwa miviringo, metero imwe uteye intambwe metero ebyiri, ugakura gutyo ukaba mu kazu rero. Yego. kugenda byiga. Yego. Noneho ubwo birumvikana rero, reka twigarukire kuri muzehe noneho atubwire icyo yabwira abakunzi ba Emahirisi TV, ubundi duhite tureba ukuntu icyo kiraro kimeze. ikintu nababwira ababyeyi mwe n'abazaba badukurikira bose batandukanye, inka yagira inka nayihawe na Perezida wa Repubulika. ugerageze kongera ijwi abadukurikira bazabashe kumva. nahawe na Perezida wa Repubulika. Yego. iyi nka ndi umukene, ndi umutindi. bya kimasa cya mbere nivugurura akazu nayo mfite. ibya cya kabiri nayo mfite umwana atsinze agiye mu mashuri makuru kaminuza. tureba hano usa n'ureba abadukurikiye. iramurihira nayo iramujyana aragenda. iya gatatu ndayitura. iya kane yiha umuhungu wanjye amaze gushaka ironsi inyana. ikintu nabwira abavandimwe, izi nka umuntu wese uzabona inka yagira inka, iyo yose yigurira udufaranga ayifate neza, izamuzamura. narangara ikamuca kuzabona iri bizamurushya. Imana ibahe umugisha. njya kuberekaho zari ziri. ubu rero nanjye ndashima Imana cyane cyane ko ndetse nongera nimara kubona n'amabati ho izaba ari kubiteka azabikora. nabyo bizakunda. ntabwo Kagame yampa ngo mbure rwose batijya isakara. Yego. naba ndengereye. Yego. Imana ibahe umugisha. njya kuberekaho zari ziri. harababaje cyane, hatameze neza. numvaga n'abantu banseka bahaciye, kandi koko ni byiza cyane rero uko biri, aho bigejeje rwose ni byiza, turabishima. reka tunyaruke noneho turebe ukuntu aho zari ziri hari hameze, ubundi dite dusezera abakunzi bacu. ni habi cyane, nazo zirakora umunsi mukuru, zijya gutanga umwaka neza. twagiye rero muze none rwose ikiraro, reka ndabenda nkereka abantu barebe ukuntu kimeze. hasi kimeze neza cyane. nuko ikiraro rero kimeze. reka rero tunyaruke tujye kureba noneho aho zari ziri ukuntu hameze. Yego. tunyuze aho ushaka, aho ubona cyagaragara neza, cyangwa hagaragara ukuntu hari hameze. haragaragara ko ari habise. wagira ngo nazangaga kandi hazanga. Yes, twahageze rero. urabona ukuntu ikiraro kimeze, turi kumwe na muzehe nk'uko mubibona. murabona ko hari amajandwe, cyangwa rwose harabaye nabi, ntabwo hameze neza. murabona ukuntu aho zari ziri ukuntu hari hameze. katumanuka hepfo tuzenguruke turebe muzehe. urabona rwose ko ikiraro kirimo kugaragara aho cyari kiri ukuntu hameze, biragaragara. urabona zari ahantu rwose hatameze neza kabisa. Yego.
murabibona rwose ukuntu hari hameze, ntabwo hameze neza nk'uko bigaragara. None ukuntu hameze rwose. Muzehe rero urakoze cyane rwose, uko biri biragaragara ko bimeze neza. Umuziki ahangaha uza arimo amakamba kugira abaturage bakansha amafaranga. Yego. Ariko ubu ngubu nishimira Imana ko ngiye kubanaho amakamba zikagenda zikaryama heza. Yego. Ndashaka no kuzisasira, ntabwo kuzisasira kubera ko bishanye. Aha ntizaryamagara murabibona. Yego. Ndabona ahantu turi ku rutoki rumeze neza kabisa. Nta gafumbire. Okay. Ubu rero reka nimushaka mwihagarara ngaha duhite dusoza ikiganiro, burasa ntabwo ari ngombwa ko dusubira hariya. Ndumva nta kibazo rwose. Mukecuru ngaho egera rero musaza, ubundi duhite dusoza ikiganiro, ubundi ntibigende neza. Yes, ubwo rero muzehe urakoze cyane, reka noneho dusoreze ikiganiro ahangaha, ubundi usezera ku bakunzi ba Emahirisi TV. Ubwo uzumva nyine bimukoze ku mutima akaba hari icyo yateraho kugira ngo ikiraro gisakarwe kimere neza hejuru, ubundi byose bigende neza, turashyira nimero muri description, hanyuma bazakuvugishe barebe ko ibintu byose byagenda neza, kandi aho kigeze ibyari bigoye bisa naho birimo birarangira, ibisigaye nibyo bikeya. Ndagira ngo rero ngushimire kuba wemeye ko tuganira kuri Emahirisi TV. Ubwo abantu batarakora subscribe mukore subscribe, mutere comment, ibintu bigenze neza kandi turagushimiye cyane rwose. Yego. Ubwo nawe utatwizere ko rero nituzongera kubakenera cyangwa tukabasura muzaduha karibu. Oya, nkunda abansura, nkunda banganiriza. Yego. Murakoze cyane rero mukecuru, nawe turagushimiye, na muzehe turamushimiye. Imana ibamugisha kandi barinde n'abandi bose baradukurikiye hano kuri Emahirisi TV. naho ubutaha. Ari ikintu nabanza kubashimira nanjye. Yego. Murakoze. Nanjye ndi umunyamasengesho, nzajya mbasengera. Nasengeye iki kiraro, inka zikigaraguramo, igenda bikazifata ubwoya bugapfuka zikava. Hasenga Imana ntunkuririza inka mu kiraro, ukazishyira mu kiraro cyiza, nzagushimira. Yego. Ubu rero namwe murakoze kuba mutuganirije. Dushimiye n'Imana, nzongera kubasengera kugira ngo namwe akazi mukora kagumye kugenda neza. Mutambutse ibintu birimo kuba Imana irimo kugenda ikora. Umusaza afite imyaka 76, akashobora kubaka cya kiraro agatera umushimari. Aracyakomeye. Twashakanye 74, duhura n'ubukene bwinshi, ariko Imana yacyaturinze. Rero none izi nka ndashimira Imana ko najya nzisengera, none Imana ikabishubije zavuye ahangaha uyu munsi. Ubu rero nshimiye Imana cyane. Ese mujye musenga, musengere n'abakene, n'Imana yagiye ibikora. Akazana nk'ibihumbi 70 akabiduha, akazana nk'ibihumbi 60 akabiduha. Mbese muzehe ntakora amafaranga ntayo nkorera. Rero Imana yagiye dukora ibitangaza, mumenye Imana ishobora byose. Ndabashimiye cyane. Buriya n'abadukurikiye bazagira n'akantu bateraho, uzumva bimukoze ku mutima azagira icyo akora, nta kibazo. Imyaka ikuze, ariko Imana igiye dukora ibitangaza, n'inzu tubamo zose uko zimeze, ariko turashimira ko izabikora. Ndabashimiye cyane rwose. Natwe turabashimiye rwose mukecuru. Yego. Ndani ibiganiro byanyu, nkunda n'ibyo mukora, ndabikunda cyane. Sawa rero naho ubutaha. Nshimiye ko inka zivuye ahantu amahoro, twazikaga amakamba kugira ngo yego nababibonye. Turabona ko turabahinga, ntabwo ko zizabica zikona, azika amakamba kuko aziboha nkabona zapfa, ariko ndashimira nako zivuye mazizima. Okay, sawa rero urakoze cyane mukecuru, turagushimiye. Nawe muzehe turagushimiye. Yes, ngende Emmanuel, ibiganiro byiza nakagaruka. Nawe ubutaha tuzongera guhura kuri Emahirisi TV. Mbibutsa ko abantu mutarakora subscribe rwose murimo gucikanwa n'inkuru nziza zigezweho zigiye zitandukanye, ibintu bikakomeza kugenda neza cyane. Rero naho utangiye ndabashimiye. Nitwa Nsabimana Emmanuel, duhure muri video z'ubutaha. Ciao, bye. Yego.